Gutungana ni ukwanyu babyeyi, sa nkuca bugufi ngo ukorere kugira ngo wakire umutungo Washyizemo wawe. Ikirata, uretse gato, uretse gato muga, iyo karito nta kintu kirimo? Nta kintu kirimo. Nakoraho nkareba gutya? Wakoraho ukareba. Gutya? Uretse manze nde gutya. Kaze nde ko avamo amafaranga, nubwo atari ubwa mbere n'ubwa nyuma mbibonye. Njya hari amakuru mba nishakira views. Kora akazi kawe, nta kibazo. Nyangusuza kandi nizere kumeze neza aho uri hose mu bice bigiye bitandukanye, burasirazuba, iburengerazuba, amajyepfo, amajyaruguru. Of course tu check tu check chua mu badakina n'abana, ukina na banyina, usura batandukanye mu bice bigiye bitandukanye, sibanganya inkuta senye, utanga isanamitima ku bamukurikira. Uramamagaye, turi mu bice bigiye bitandukanye nk'uko muri iyi intro mba nkubwira ngo dusuriramo abagiye batandukanye. Nari nibereye ahantu rwose mu ntara, mvuye ahantu, mbona inomero ya telefone irampamagaye, irambwira ati: "Ndi umukobwa warangije kwiga, ndi umukobwa utagira ababyeyi, ndi umukobwa wirwanyeho, shakisha uburyo nakiga, nza kwiga ndarangiza." Ariko ni muri bya bikorwa nagendaga nanone mbasha kuba nafurira abantu, ariko nanone nza kubona umuganga kuri YouTube utanga ubutunzi. Hari amafaranga yansabye, 500,000, amajije kubinsaba, ndabimuha, aransuzuma. Niko arampamagaye, arambwira ati: "Uyu muganga yageze iwanjye, agiye kumpa ubutunzi, ngwino ubishyire kuri kamera, ndetse n'amafaranga yaba agiye kumpa, naramuka abaye ibipapuro nzagere ibimenyetso byo kuzerekana yuko naba naratuburiwe." Ese abaganga bakomeje gutanga ubutunzi, ubakira ute, ubafata ute, cyangwa ubatekerezaho iki? Ubuzima bwawe bushobora guhindura byinshi bigiye bitandukanye. Aha ngaha ubu ngubu niho ngiye guhita ngira gute, niho ngiye guhita njya, nsange muganga ariyo, mubaze byinshi bigiye bitandukanye. Ese uwo mutungo urongera uzamura bigiye bitandukanye? Twabonye abaganga bagiye batandukanye batanga ubutunzi, ariko bamwe ngo amafaranga yacu twarayariwe, tumaze kuyarya twabahamagara bikanga. Ariko abaganga 500, wowe ukore subscribe ya kunyamana, iyo mubona tutarimo turagenda dukora bya buri munsi, nuko hari imbogamizi tugenda duhura nazo za buri munsi. Mugiye mudusupportinga, kandi inomero zacu kuri screen ziba ziriho kugira ngo mukomeze mutugire inama n'inyunganizi n'ibitekerezo. Hanyuma komeza ugende nanjye, urabona ko turi mu bigori, mu mashyamba, abantu batazi ibihwagari ngibyo n'ibiti bya gereveriya. Kuri telefone yanjye niyo nakoresheje, kuko cameraman we yari akiri i Nyamirambo, ariko njyewe mpegereye mu majyaruguru y'u Rwanda, niho nari natembereye. Okay, ngeze kwa muganga ahangaha, urabona umutimbwe rwose naho hari, ngiye kwinjira mu buryo ndimo ndamubona. Bakunzi ba Kigali News 5, arinjiye ahangaha ngo iwabo w'umukobwa. Uyu muganga ni ubwa mbere tumubonye, ngiye kuyafatira hejuru ya telefone. Noneho ugiye gufata Ndakomanga cyangwa ndetse nganga ngo bya 8000 nakubwiye ngo urabifite. Uyishyiramo aho kuri buri imwe imwe uyishyiramo. Mwiriwe ba yemwe. Uyu mugabo ni wo wasuye. Zifite naje n'umumagaye se akira, bibaye ngombwa ko nkoresha telefone. Salama patro. Salama. Meze ute se? Ni sawa. Uri mu duki se, ko mbona amahembe ahantu hasi n'iki? Ni ukuvuga ngo uyu mukobwa yaratwitabaje, tubwira yuko akeneye ubutunzi, ngo hari n'umuganga wamubeshye ngo azamuha umutungo, arangije ngo amurya amafaranga ntiyawumuha. Ariko aje kumpamagara, mbonye kuri YouTube nsanga atari njye yahamagaye, kuko njye nomero yanjye ni 0785989096. Nasanze atari yo yahamagaye rero. Neza ko uyivuze uranyishyura? Oya, nagira nari Ko ugiye kugusobanurira. kwamamaza, niyo nomero bakubonaho. Niyo yo, iyo ngiyo niyo yanjye, ni uko atariyo yahamagaye. Nk'uko wabibonye rero, ubwo iyi karito niyo ugiye kwakiramo umutungo wawe. Ugiye kumfasha urambikeho ibiganza Ariko kugira muga ngo tuzamure umutungo. Cyangwa ukora igikorwa ndamwibarizanya kare umpamagaye. Noneho yahigire ko si n'umwana w'umukobwa akiri mutoya wajya guhindurirwa ubuzima nawe. Agiye guhindurirwa ubuzima, yari afite ikibazo cy'inyatsi, inyatsi yakuweho, bibaye ngombwa yuko nza kumuhagararira ku gicumbi kugira ngo yakire umutungo ababyeyi bamwemereye wa miliyoni 40. Aho musanze ni iwabo cyangwa ni iwawe? Ahangaha yambwiye ko ari iwe, ko ngomba kumusanga iwabo, ni naho iwe kuko ngo ni n'imfubyi. Yabimbwiye. Ngaho ukora ibyo ukora turebe. Gusa ibi ngibi ntabwo ari ubwa mbere mbibonye, ariko uraza kutubwira ababiyitirira bo muvugaho iki. Gutungana ni ukwanyu babyeyi, sa nkuca bugufi ngo ukorere kugira ngo wakire umutungo Washyizemo wawe. ikirago. Ni uko hari abantu benshi bajya baduhamagara bakavuga ngo hari abantu babariye amafaranga ngo babemerere umutungo, ibintu byabo ntibibe. Ni nayo mpamvu nanjye naguhamagaye ndavuga ati uriya ugiye kuzakira umutungo, ugiye kuzajya Tuzaze. kuba umutungo, muzaze mumuhe muhahagaze mubireba, kandi uyu mutungo wakiriye uzawukoreshe neza, ntuzawusesagure. Uko kutavuga wagize ubwoba, ubu se uremera ko ujya kuyabona amafaranga? Nta cyizere yifitiye. Yego. Kuri muratutira intoki se? Oya. Mugabo ko murimo kugenda ukata ukata. Ndimo ndafungura. Ngo iki? Yego, nambikaho ibiganza uvuge ngo gutungana ni ukwanyu Nta byishimo babyeyi. Sagize. Gutungana ni ukwanyu babyeyi. Yego, uyu mutungo nakiriye nzawukoresha neza. Uyu mutungo nakiriye nzawukoresha neza. Izo zose ni inote se? Izi zose ni inote ziri muri iki gitereko. Yakuraho inote imwe nk'uko ababyeyi babyemeye, nini muri zose, akaguhereza nawe ukaza ako gacupa kugasoma, ugatangira nawe kwakira ku mpano, nawe ugatangira. Ni ukubera yuko ziba zazamutse mu buryo bw'umwuka. Mu buryo bw'umwuka ubonye yuko ikarito yatereyemo inoti 8000, miliyoni 40 zirazamutse. Uyu mutungo we rero tugiye reka mbanze mwibarize igitekerezo cyaje gute kugira ngo uhamagare muganga aguhe ubutunzi, ubundi bimeze bite kugira ngo n'abadukurikiye bamenye uko bimeze. Reba muri kamera uzamure ijwi. Nimero nayibonye kuri YouTube, nari mfite ikibazo nshaka ko yamuha ubutunzi, ndamuhamagara arambwira ngo nzaze amuhe ubutunzi. Nta ngurane se mwahanye, nta kintu wamuhaye kugira ngo ibi byose abikore? Namuhaye 500,000. Yego, watubwiye ko wari umunyeshuri, ababyeyi bawe barapfuye, ugeze aho uravuga ati reka mpitemo nanjye gushaka icyo nkora, uza kubona icyo ukora, aguca 500 ngo icyo gihe ngo aragurishe, ngo nimba ari inyana, niko watubwiye. Nagurishije inyana yanjye. Hari benshi babaribwa amafaranga biyitirira abaganga nk'aba ngaba, wabwira iki abadukurikiye bari mu mafaranga ariko ntihagire ibintu bakorerwa, cyane cyane ko bayobera ku bandi? Nababwira ko njyewe nahuye n'umuganga utabeshya, atari bamwe bateka umutwe nyine. Njyewe kubera ko gihamya irahari, namuhaye 500,000 none mbonye andi miliyoni 40. Ubwo ni miliyoni 40 ubonye. Ayo mafaranga uzakoresha iki? Twumvise bavuga ngo amafaranga uzafashe imfubyi n'abapfakazi n'ibindi, wowe uzayakoresha iki nk'umuntu wari uri mu buzima mbona butari ubuzima bwiza bwo mu cyaro? Ndabona unorora, uraza kutubwira uko bimeze. Njyewe mba numva nzashinga alimantasiyo, nkanashinga ishuri ryigisha imyuga, nanjye ngafasha abana b'imfubyi. Yego. Muga imbaraga muzikura he? Ni ubwa mbere nkubonye mu baganga nabonye so. Mbonye kuko ndumva ari ubwa mbere duhuye. Ni ubwa mbere nkubonye. Yego. Ariko nanone si ubwa mbere nkubonye kuko nawe nigeze kubona uhabwa izindi mbaraga ahantu runaka. Unahabwa n'ubutunzi icyo gihe njyewe ndabyibuka. Waba warahawe ubutunzi nawe ukagira izindi mbaraga. Nawe ubutunzi mpabwa n'izindi mbaraga zo gufasha abandi bagiye batandukanye hirya no hino, yaba abari mu Rwanda ndetse no mu mahanga. N'uriya muganga rero guha ubutunzi nawe imbaraga ukoresha ubu ngubu. Imbaraga nkoresha niho zaturutse, kuko nagiye ku gicumbi ababyeyi baranyishimira, bampa imbaraga nanjye zitandukanye kugira ngo mbashe kumufasha no gufasha abandi. Bajya batubwira ngo mukoresha amafoto, amazina, ariko nanone hari ikintu kindi numvise kitari cyiza. Ejo bundi umuntu wambwiye ngo hari umuganga ngo wambwiye ngo mfatire ngo igitsina cyanjye ngo ngire gutya na gutya, ngo gutya na gutya, ngo ndamwohereza amafaranga mu muyaga. Aba baganga bakoresha ibi ngibi byose twavuga ko ari ikibazo gikomeye. Noneho kohereza igitsina ari byo bituma umutungo uzamuka. Cyakora iyo dusuzuma, kuko tuba tugiye kuguha umutungo udahari kugira ngo ni ifoto yawe yo mu maso n'ikiganza cy'iburyo, tukabasha kugusuzuma. Tukamenya igitera inyatsi kigakurwaho, ababyeyi bakakugura umutungo wemerewe. Siza tubona hano murimo murubaka, ni wowe urimo kubaka ku giti cyawe cyangwa ufite abasaza mubana, cyangwa watubwira muri make? Njyewe ndimo kubaka. Aya mafaranga ubonye rero wambwira ibyo uzakoresha, ntabwo ufite ubwoba bw'abaturanyi bawe ko hagira umuntu uza akaza kuvuga ati gutya na gutya, ugasanga arakwibye, cyangwa ugiye guhita wirukanyira muri banki? Ndahita nyajyana muri banki ngo mbanze ntekereze imishinga neza ngiye gukora nyorganize. Mugahajya ngo wakubona ngo yakubona, ubwo ni WhatsApp cyangwa no kuri telefone buriho? Mba kuri telefone no kuri WhatsApp, mba ndiho kuri 078 59 89 096. Icyanteye kuza kumuhera umutungo aha ngaha rero, si muhamagare ngo aze ku gicumbi. Umutungo umuntu awakirira ahari kandi azawukoreshereza, agatangira kuwukoresha. Ariko uno mukobwa twabonye nta byishimo afite, nta cyizere afite, ashobora guteka ko mu kanya amafaranga aza kuba ibipapuro. Ashobora kuba yatunguwe, ashobora kuba yatunguwe. Sida hari abantu bajya bavuga wenda gisubiza muganga ngo amafaranga uyu muntu yabonye ngo ari izindi ngo ibindi bitambo yaragusabye. Hari igitambo yakubwiye wakoresha kugira ngo wenda nko kwica wenda nk'umuntu, cyangwa kuroga umuntu, cyangwa kumena amaraso y'ikintu runaka, ibyo yakubwiye? Oya, nta kintu yigeze ambwira. Yego. Muga nta ngaruka ku muntu umuha amafaranga birangira? Oya, nta ngaruka, ubu iyi ni impano ye, aba yemerewe gutunga no gutunganirwa, iyi ni impano aba ariye. Nta ngaruka, nta gitambo kindi gitambwa usibye ako gatabi k'ababyeyi yatanze 500,000 ko bari bamwemereye kumuha. Izi ngizi 40,000,000. Muvura indwara zimeze gute na gute? Tuvura indwara zitandukanye mu buryo butandukanye, kuko indwara zose zananiranye turazivura, cyane cyane nk'uburemba, abagore batanyara, izo ndwara turazivura cyane. Ubwo ni amavangingo, kubera yuko benshi barabirogwa. Benshi barabirogwa, ugasanga umuntu ntazi ibyo ari byo, kujya mu mihango ukaribwa mu gitsina cyane, mbese ugasanga ni ikibazo, agacika umugongo ntamenye impamvu. Izo zose turazivura. Abibwe ibyabo murabigaruza, cyangwa n'abanyazwe imitungo, amazu, amasambu n'imirima n'ibikini byinshi bigiye bitandukanye, ibi byose mubibafashamo? Ibyo byose turabibafasha. N'abakeneye kugurisha ibibanza dushobora kubaha imiti bakoresha, tukababwira ibyo bagomba gukorera muri ibyo bibanza bigahita bigurwa. Ababiyitirira agira icyo babwira, abaganga babiyitirira.